Muraho neza nshuti nk'amaguru, amahoro y'Imana nadusakareho. Tubashimiye kuba mwarahisemo neza muhitamo uyu muyoboro dusangiye witwa Inkomarume. Uyu ni umwanya mwiza wo gusogongera ku mateka y'u Rwanda binyuze mu ngeri zitandukanye z'ubuvanganzo, ubwiru, ubucurabwenge, insigamigani, ibisigo, ibyegeranyo ndetse n'ibitekerezo. Njye ubibategurira kandi nkanabibagezaho ndi Inkomarume yanyu. Ibyo ntarabona nabisanze aho ntaragera. Uyu munsi twabateguriye amateka ashingiye ku igitero cya Mirama muri Mpororo n'intandaro y'amarorerwa y'Imbirima n'Amatovu. Icyo gitero ni icya kabiri mu bitero bya Rwabugiri. Umugaba wacyo yabaye Rubuga rwa Senyamisange w'Umutsobe. Ingabo zatejwe Mpororo zari zigizwe n'Abashakamba, Uruyange, Abarasa, Intaganzwa, Inzirabwoba, Nyaruguru n'Abakemba. Ingabo zateye Mpororo ziyiturutse ruguru aho igabanira na Kigezi. Umurari umwe wakomeje intambike uvuye Rwahi na Rwentobo ugenda werekeje Rubare na Mutojo, ugiye kugera mu Ngenyi uhita ucurika amajyepfo ugana Gakukuru no mu misozi iri hafi yaho, umanuka mu ibanga rya Rwamwiru rireba Gafunzo na Mirama. Uwo murari ni uwabuzaga inka guhunga zigana hirya ya Ntungamo na Kajara, zikaba zibonye amaboko ntizinyagwe. Ubwo niko bagenda bica kandi banyaga. Ingabo zose zamaze kwambuka umuyanja, wa murari uragenda, undi usigara ku nkiko ku mupaka w'u Rwanda na Nkore, nawo wamanutse ubambitse ukurikiye ikibaya cyose cy'Urufuha, uhita inyuma y'igisozi cyitwa Nyiramahereri, ugera Rwendahe na Kamwezi n'imisozi yose yo muri ako karere, unyura hino ya Rwamwiru mu ruhande rurebana n'Urufuha, bahinguka kuri Mirama mu ruhande rureba Umuvumba hafi ya Kagitumba. Noneho Mirama bayikubira hagati yabo barayigota, dore ko ariho inka zo muri ako karere zari zahungiye. Abahima bagerageje kurwana ku nka barapfa, abandi barahunga, impenda ziranyagwa. Ariko kandi hariho inka zanyazwe zitagombaga kunyagwa, nk'iza Rwandenzi na Mucocori, kuko bari abayoboke b'ibwami bari ku nkiko, ariko bakajya bazi Rwanda guhakwa ibwami. Izo nka zasubijwe bene zo. Ingabo zatabarukanye iminyago myinshi n'ishema rizikwiye, ziyerekera umwami igiseke. Abagororerwa baragororerwa nk'uko bisanzwe, byose biba byiza. Nyuma yaho hakurikiyeho igihe kibi cyane. Ibwami haza inzangano ziturutse mu rugo, zikuruwe na Nkoronko wahoze ari umugabo wa Nyirakigeri Murorunkwere. Icyamuteye guca ibice mu rugo ibwami ni ishyari ryakuruwe no kwikunda. Byaje bite? Hariho umuhima witwaga Gisiribobo wari ku nkiko ya Mpororo, akaba yari umutunzi cyane kandi akagira na bene wabo batunze. Bukeye amenya ko ku nkiko ya Mpororo henda guterwa, agira bene wabo inama yo kujyana amaturo ibwami kugira ngo ingabo nizitera zizabaha amahoro, be kuzabanyagira inka. Iyo nama bene wabo barayemera, bateranya inka z'inzirungu kandi nziza, bazigira 30, bazizana ibwami, bazitura abami bombi, ni ukuvuga Rwabugiri na nyina. Nizo zatumye ibintu bicika. Nkoronko yarazikunze cyane arazisaba, ariko umugabekazi arazimwima, aziha Seruteganya rwa Kivura mu nkingo za Kamonyi. Nkoronko arababara cyane, kuva ubwo agirira Seruteganya ishyari rikomeye, asigara yifuza icyamwica. Ariko yaramurenganyaga, siwe wazimwimishije, uretse ko yagize amahirwe. akazigabana, ubundi ntacyo yari yigeze avuga cyangwa se akora ngo Nkoronko azibure. Kuva ubwo Nkoronko yakoresheje ubwenge bwe bwose kugira ngo yicishe Seruteganya, ndetse ararika abagore ba Rwabugiri, ba bandi b'abisengeneza ba Nyirakigeri na basaza babo kimwe na basaza ba Nyirakigeri hamwe n'abiru bakomeye. Abo bose yabararikiraga gufatanya inama yo kwicisha Seruteganya byanze bikunze. Ariko byarabaruhije cyane kuko yari umutoni cyane kuri nyirabuja. Ibyo bamuregaga byose ntibyemerwaga. Aho bigeze bahitamo kujya bamurega kuri Rwabugiri kuko babonaga umugabekazi amukomeyeho. Ikirego babonye gikomeye ni ukumurega ko ari umusambane wa Nyirakigeri. Icyo kirego bene kukirega Seruteganya babonaga ko ari we uzakizira wenyine, ntibari bazi ko umugabekazi nawe ashobora kukizira, kuko babonaga ko Rwabugiri atahangara kwica nyina. Ni nacyo cyatumye abakazana ba Nyirakigeri bemera gufatanya na Nkoronko kurega ikirego gisa gityo. Ntibaregeye rimwe bose, ahubwo hagiye harega umwe umwe. Nkoronko yoheje akabwira Rwabugiri ko yumvise ko Seruteganya aryama ku gisasiro cy'umugabekazi, ati kandi aranabyirata akomeje birazwi, wenda ntihazabura n'undi ubikubwira. Uwo wareze akabwira abajyanama uko yavuze. Bukeye byamara indi minsi hakarega undi. Nyamara ibyo Rwabugiri ntiyahise abyemera, ahubwo yakomeje kubaza, ariko uwo yabazaga wese yabaga ari umurarikwa wa Nkoronko. Yabazaga abagore be bakabyemeza, yabaza abaramu be na ba sebukwe bakabihamya. Yabyumva atyo bikamubabaza, ariko ntagire icyo abakoraho akabyihorera. Bimaze igihe kinini abarezi ba Seruteganya na nyirabuja bakorwa n'isoni kuko ikirego cyabo ari ntacyo cyamaze. Bigira inama yo kongeraho irindi jambo ryo kubityaza, bati noneho umugabekazi afite inda kandi ngo ni iya Seruteganya. Rwabugiri yumvise iryo jambo asanga bikabije kuba bibi, atangira kwigunga, ntagire icyo avugana na nyina, ntagire icyo amubaza, ari ukumugisha inama cyangwa se kumvikana mu bindi bafatanije byo mu butegetsi. Umugabekazi bibanza kumuyobera, akagira ngo ni imirimo myinshi aba afite ituma batabona umwanya mwiza wo kuvugana. Aho bigeze Murorunkwere akajya amutumaho ko amukeneye, Rwabugiri akamwitaba, icyo amubaza akakimubaza, undi akamusubiza akigendera. Bityo bigeze aho Rwabugiri amuta mu rugo arigendera. Ubwo bari igiseke avayo yigira mu bya Kigali na Kabuye ka Jabana, yubaka i Bweramvura mu Buriza, komini.